icyo navuga kimwe nuko mu byukuri nange nabonye ibaruwa ya madame Alice Gasana mushiki wa Gasana avuga ko yanditse mu izina ry'umuryango yamagana Gasana nyine ku bikorwa bibakora adakwiye kubakora bimwe muri ibyo Charles Kambanda yavuze birimo gukorana na Kabila birimo gufata ku ngufu umukobwa cyase kumusambanya ndetse no gukorana na Rwanda National Congress. Nkaba rero ibyo nabibonye byakwirakwijwe muri bya binyamakuru njya mabwira ko ari extension y'umunwa wa Kagame. Mu magambo make rero icyo byashaka kuvuga ni uko bavugaga icyo Kagame n'imvugo ya Kagame twumvaga icyo yavugaga kuri Gasana. Professor Charles Kambanda yavuze ko FPR ari gasenya miryango cyangwa gatanya miryango nibyo, ariko mu buryo bwihariye nuko Kagame ari gasenya miryango uyu muryango nyarwanda wo azawuritura biriya n'ibikorwa byo kuritura umuryango nyarwanda. Ariko icyo mvuga ni iki, nuko ibi nta gitangaza kirimo kuko Alice ari mu bare yiyongereye ku mubare w'abandi benshi nabo bagiye bakoreshwa ibintu nka biriya, ariko biriya bintu baba bakora mbihagaze ijana ku ijana ko biba bitari mu mutima wabo, nubwo babura ubutwari bwo kuba babyanga kugira ngo babe bakora ibintu nka biriya, ariko ntabwo biba biri mu bushake bwabo, ahubwo ni uburyo bwo gufekinga Kagame. Nigeze kwivuga Kagame iyo bamufekinze abikunda cyane atora agatotsi, so yiyongereye muri abo bantu rero. Ariko mu by'ukuri umuntu akaba atavuga ko abimushimira cyangwa abimugayira, kuko hari abagabo bahagaze bo bakanga ibikorwa nk'ibi ngibi. Urugero natanga ni Tom Byabagamba ufungiye muri gereza Kamamo uhabwa ibihano bya kumanywa na nimugoroba azira gusa kubera mukuru we Himbara atashoboye kwemera kwandika amabaruwa nk'aya kugira ngo ashimishe Kagame, akaba ari kuri biriya. Biriya rero nibwo butwari, nibwo bugabo, nicyo kintu abanyarwanda uyu munsi bakwiriye. Ariko nanone Serge nyemerere mvuge ikibazo abantu bakwiye kuba batekereza ni iki kibazo kiri hagati ya Gasana na Kagame Paul, ku buryo uyu munsi ibibazo biza bikagira naho bijya no mu muryango kugira ngo umuryango wose bawudurumbanye wose, ni iki kibazo gihari? Serije sinibuka neza tuye kuganiraho hano. Ikibazo gihari ni ikibazo kimwe, nigeze kubwira ikibazo cy'uko uburiri bwa Kagame bwuriwe, kandi uburiri bwa Kagame bakabusigaho kashe y'ubuziraherezo izahoraho ibihe n'ibihe. Ibi rero ni ikibyimba Kagame afite kizamurangiza nuko uko bimeze. Yashaka kwica Gasana, yamwica, yagira ati icyo yakora icyo ari cyo cyose iyo kashe yaratewe iterwa iwe ku buriri, kandi iva mu rwibutso rw'ibihe by'iteka n'iteka, yandika andi mateka mashya mu muryango w'uriya Kagame. So Professor Kambanda yazize bica ku ruhande ikibazo gihari n'umwana kigenza wavutse akavuka atari uwa Kagame, uyu munsi Kagame akaba amwitiriwe mu rwego rwo kugira ngo abantu batamenye ibyo ari byo no gushaka kwica se kugira ngo ayo by'ubura ari byo bintu bise n'ibizimangatana nk'uko azimye ibindi byose. Ibi bintu Serge nagiye mubwire ngo ni ibintu bitari ibintu byo gufata minenego, niba mu buriya ubuzima bwa Kagame bwose ni hariya ruzingiye, yagira amafaranga ya mirenge, yakwica abantu bangana iki, yakwiba bingana iki, ntago kiriya kibazo azagisimbuka, hariya niho ruzingiye. Ruzingiye kuri uriya mwana kigenza, ni hariya ruzingiye. Ndagira ngo nshimire cyane ikiganiro twakoranye ejo bundi wa gatanu akiseri, hari umwarimu wo muri Green Hills wampamagaye ambwira ati ndashaka kuguha ikimenyetso cy'uko uriya mwana kigenza atari uwa Kagame. Arambwira ati mu bana abana ba Kagame bose, n'umwarimu wa Green Hills ati bose banyuze imbere mbigisha, ati bose, ati ariko abana ba Kagame ikintu kibaranga bahuriraho ni ubuswa, mu ishuri ni abaswa ntabwo bakurikira neza, ariko kigenza ni umuhanga. Arambwira ati ni umuhanga udasanzwe, ati ni ubuhanga butari ubwo kwa bw'abana bo kwa Kagame, ati icyo nyikubwiye nk'umwarimu, nyikubwiye nk'umuntu ushishoza, nyikubwiye nk'umuntu wamaze igihe
akurikirana bari abana bakagame bamucimbera bigisha uno umwe arimo gwinjiza indege none namushimire nawe kuba yarashoboye kuduha ikintu nk'icyo ngicyo ariko icyo kintu kimenyekane none serije niba wibuka neza igihe Kagame yarahiriraga kuyobora iyi manda yateretse abana be yashyize abana ku murongo n'umugore we abana barimo abe n'abatarabe hari umuperezida umwe mu bihugu bya East Africa yarahaje nawe yasuhuza asezera ageze kuri uriya mwana amanika ibikumwe bibiri hejuru ibyo birahari no kugeza uyu munsi nabashaka kuri YouTube yabibona ibyo ntabwo mbyibuka tuma njya kureba iriya video ko ndumva irahari kuri Kigali Today ndabigusabye uyirebe ko nanjye nayishaka uwo n'umuperezida umwe mu bihugu umwe w'igihugu cyo muri East Africa yahise amanika ibiganza ibikumwe bibiri arabizamura imbere y'uriya mwana avuga ati aha niho ruzingi hariya rero niho ruzingi rero arise ibi bintu yandika akagira ati namenye ko ikibazo ari uriya mwana kandi ibyo yasabiye imbabazi ibyo arega Gasana ntabwo yigeze abisabira imbabazi kwa Kagame ngo asabe imbabazi ko bahabyaye uwo mwana ikindi cya kabiri arise ntabwo ari biriya akwiye kubakora umwisenge neza wari hariya ameze nabi mujye mubona abana bandi baravuga barakina bagira uriya mwana ahora ajunjamye kubera impamvu zo guhabwa amazina adakwiriye amazina yo mubakagara ntago ari umwakagara uriya mwana bamuhariye amazina gute bamubujije barashaka kwica se amanywa nijoro bariyukanwa kwese barashaka kumwica maze rero Kagame yabyemera atabyemera uriya mwana n'uwabandi mu Kinyarwanda akwiye kumutanga cyokora ndabizi Kagame n'agasambo akunda amafaranga ariko batanga ngira ngo ni indezo cyangwa si nka ikintu si business rero twese abanyarwanda twese ya nasoza avuga ni buriya Kagame ni umunyamabi ni afite ubusambo bwinshi ariko namenye ko niba ari n'indezo ashaka umuryango wayitanga ariko kubera ko ari agasambo umuryango wenda ukaba utabona ibya birenge byo kumuha twese twakora ku mafaranga dukura mu ikarito tugaterateranya tugaha Kagame indezo ariko agahuriya mwana Liberito umwana agasanga se umwana akakurwaho ririya zina wahoze uvuga na Profesa Kambanda ko abantu bahindura amazina hari abantu bahindura amazina ko bikwiriye by'ukuri nk'uriya mwana kigenza nasaba guhindura izina ntihazagire umuntu ugira objection iryo zina zaba rikwiye guhindwa kuko ni izina yahawe n'urwibutso rw'akaga afite ririya zina kigenza ko ntagara umwakagara so rero mwanavuga nti Jeannette si ntekereza ko ari mu bantu baharasinga Gasana kuko kiriya gikorwa yamukoreye ni igikorwa cy'urukundo agaragaza ko amukunda n'ubwo yapfa ariko ne bond hagati ye na Gasana aramukunda hano urukundo amukunda ku buryo nta n'uwashidikanya ko anamukunda kuruta na Kagame ariko ikindi nanone wanatekereza umugore nka Jeannette ntabwo ari igishusho ku buryo ari kugera ahantu abyarira undi muntu akabyarira mu rugo rwa Kagame ndetse ku mwana utari n'imfura utari n'ubuheta ku mwana wa gatatu akaba aribwo igikorwa nka kiriya gikora nuko yari amaze kubona ko akwiye kwitera icyuhagiro akigangahura kugira imbuto za Kagame gusa ko ari ishyano ahitamo gushaka icyorora ahandi hantu so icyo kintu ntikimenyekane nuko nk'uko giteye ibyo Kagame akora ibyo aribyo byose kuri uriya mwana niho ruzingiye ibyo yirukamo amafaranga amena yose ikibazo nagikemura nk'uko akwiye kugikemura si we mugabo wenyine biriya bibayeho nabyakira so kuri icyo ngicyo rero serije nkaba numva ari cyo navuga ku byo Profesa Kambanda yavugaga hari abanyandikiye bati Serge ibyo Maitre Ignace Rusagara avuga bati umuperezida wazamuye amaboko Maitre avuga ni M7 wazamuye bivuga M7 video ntawe ushaka kuyivinga ndi mu kiganiro ariko ubwo ndaza kuyireba n'abanyandikiye babimbwira